Reba iyi foto, ngaho reba n'iyi ngiyi. Ese wari uzi ko ushobora kwikorera amafoto meza nk'aya ngaya cyangwa yisumbuye kuri aya ngaya ukoresheje telefone, nta kintu na gito yabigusabye? Muri iyi video ngiye kwereka uburyo wakora amafoto meza nk'aya ngaya cyangwa yisumbuye kuri aya ngaya ukoresheje telefone yawe. Niba ukeneye gukora amafoto meza nk'aya ngaya, prompt urazisanga muri comment. Niba uri umukobwa, urakoresha prompt ya mbere. Niba uri umuhungu, urakoresha prompt ya kabiri. Numara kuzikopi izo prompt, nta kintu uzakora, fungura Google Chrome yawe. Ukimara kuyifunguza, uhita uza muri search hano hejuru. Ukimara kuza muri search hano hejuru, uzahita wandikamo aistudio.google.com. Uzandika nk'uku nguku. Ukimara kwandika nk'uku nguku, uzakora search gake. Ukimara gukora search gake, uzahita uyungukirana umeze uku nguku. Uzahita ukora kuri iyi ya mbere. Ukimara gukora, uzategereza gakeya. Ukimara gutegereza gake, uzahita uyungukirana umeze uku nguku. Nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora hano handitse Nano Banana ahangaha. Ukimara gukora, uzahita ukora kuri kano kantu ko guteranya akangaka. Ukimara gukora, uzahita ukora hano handitse "upload file". Ukimara gukora, uzahita ukora hano munsi hashyize uduflèche. Ukimara gukora, uzahita ugera mu mafoto ari muri telefone yawe, uzahitamo ifoto ushaka gukoresha. Niba uri umukobwa, uzahitamo ifoto y'umukobwa. Niba uri umuhungu, uzahitamo iy'umuhungu. Ugenda umuhungu, reka mpitemo iyi ngiyi. Ukimara kuhitamo nk'uku nguku, hano uzahita ushyiramo prompt yawe. Ahangaha uzahita ushyiramo ya prompt yawe. Kuko ngenda umuhungu, reka ashyiremo iyi ngiyi y'umuhungu. Ukimara kuyishyiramo nk'uku nguku, uzategereza kano kantu kwizengurutsa ku ifoto kabanze karangire. Kakimara kurangiza, uhita ukora kuri kano gaflèche akangaka, uzakoraho gakeya utegereze. Ukimara gutegereza, bizahita bitangira kubara. We nta kintu uzakora, uzahita ugumya utegereze gakeya wihanganye. Tayari urabona ko tukimara gutegereza, ya foto twashakaga tuhise tuyibona. Niba wakoresheje prompt y'umukobwa, urabona ifoto nziza nk'iriya nabanje kukwereka. Niba wakoresheje ifoto y'umuhungu, urabona ifoto nk'iyi ngiyi uba uri kureba ahangaha. Rero ukeneye kuyidownloadinga, nta kindi uhita ukora, uhita uyikoraho nk'uku nguku. Iyo umaze kuyikora, uhita ukora kuri kano kantu ka download kano kari hano hejuru, ugahita uyisavinga muri telefone yawe. Uba ukeneye gukora prompt cyangwa ukeneye gukora ibindi byisumbuye mu kugeneratinga amafoto, ushobora gusura channel yacu yitwa Etienne Tech. Dore ngiyi nakoze video yerekana uburyo bikorwa step by step. Nyarukira maze urebe uburyo bikorwa, maze ubashe gukora amafoto meza ukoresheje telefone yawe. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane.